Nkuko byari byatangajwe na Komisiyo y'Igihugu y'Amatora hari hatangajwe ko nyuma y'umuganda wa tariki 28 z'ukwa 2023 harabaho amatora yo kugira ngo huzuzwe inzego z'abayobozi bagiye basimburwa ndetse n'abagiye birukanwa ni nako byagenze aho amatora yabereye ku rwego rwa buri mudugudu ibi byaje kuba gahoma munwa aho mu karere ka Kicukiro mu mudugudu wa Karuyenzi mu kagari ka Nyarurama mu murenge wa Kigarama abaturage nabo basoje umuganda bitabiriye aya matora ariko ngo ibyaje kubabaho bikaza kuba gahoma munwa ikibazo dufite bara abakandida babiri ariko bigaragara neza hari ufite amajwi menshi birangije ufite make ati niwe utsinze abaturage barasakuze byatari nanone biracyari corruption abaturage ntabwo bamwiyumvamo kandi biragaragara ko hejuru ari baje n'ubundi babanomye abo abagomba gutorwa mu by'ukuri ukuntu byari bigenze uyu munsi hari gahunda y'amatora bazindukiye gutora twese abaturage twazindutse turaza tubanza gukora inama nk'uko bisanzwe nyuma yo gukora inama habaho n'amatora badusobanurira ko tugomba gutora umuntu twishakiye mu by'ukuri habayeho gutonda ubwo twatanze nyine abakandida dutanga witwa nta ushira amakenga doneste niwe wari wanatowe aho hahatanirwa guhe mwanya hahatanirwaga umwanya w'umukuru w'umudugudu nta ushira amakenga doneste niwe watowe n'abaturage noneho ahigika uwitwa imakire ariko abari bashinzwe amatora barabara kandi n'abaturage bari babaze barabara basanga umwe ngo afite uwitwa imakire ngo afite 88 banawushira tonese ngo afite 87 ubwo rero bahita babyanzura gutyo abaturage tumura twize akavuyo karatangira ubwo nyine amatora amera nk'ahagaze byamaze nk'iminota 10 uraza kubona video wabonye uwari ushinzwe amatora uhagarariye akagari yabye kuri telefone umwanya munini cyane nyine ahubwo uko ibintu bigenza ariko urebye muri rusange nibo bishe amatora ku giti cyabo yavuye urebye biri mu kagari n'umurenge kuko nabo barahari ku cyifuzo cy'aba baturage basaba ko aya matora yakongera agasubirwamo ngo cyangwa se bazajya bareka kwitabira ibikorwa by'amatora n'ubundi ngo kuko abakandida babaje bagenwe mwe nk'abaturage noneho muri rusange mu gihe aba bayobozi bagiyeho kandi mutagize uruhare kuba mwabitorera nize ngo ariko mubona bigiye kuba byabagiraho nk'abaturage bwo murasaba iki mubona akagombye gukorwa iki mu by'ukuri ingaruka biteza nko mu baturage usanga rimwe na rimwe bahamagaza umuganda bakabona umuntu wuzaho ugasanga n'ubundi abaturage babashyiriyeho umuyobozi batishimiye banga kubatorera uwo bishimiye nk'ubushize bafashe abayobozi bari bariho bahagarikwa n'akagari ibyo nabyo ni ibindi sinzi impamvu rero muri uyu mudugudu amatora yabaye ikinamico rwose urebye ushingiye kuki ushingiye kuko umuyobozi abaturage bishakiraga kandi bari bitoreye ntabwo ari bo batowe mu by'ukuri bakagombye kureka tukitorera abantu dushaka aho kuza batubwira uti twatoye twashyizeho uyu urumva amatora yo kunoma ntacyo aba amaze ni bya bindi usanga mu mudugudu harimo ibintu byo guhimana bahamagaza inama ugasanga hari abantu ikisanga nko komite y'umudugudu gusa n'abaje gukoresha inama bitewe n'uko amatora baba bakoze nta ruhare baba bagizemo ingaruka ndeba zizabaho ni uko uwatowe uwo wagiyeho ntabwo azumvikana n'abaturage bose bo baravuze induru bati nimureke dusubiremo ariko bo banze ni ikibazo twagerageje kuvuganaho n'inzego zitandukanye z'ubuyobozi ariko tubura ayo ducira n'ayo tumira kuko yaba umuyobozi nshingwabikorwa w'akarere ka Kicukiro mu nshozo zitwamuhamagaye ndetse n'ubutumwa twamwandikiye yifashishije ubutumwa bugufi yagize ati ndabahamagara mu kanya ndi mu nama umuyobozi w'umujyi wa Kigali Bwana Rubingisa Pidance nawe niko byatugendekeye kuko inshuro zose twamuhamagaye atigeze basha kwakira telefone yacu ngendanwa icyifuzo cy'aba baturage basaba ko aya matora yaha muri uyu mudugudu yakabaye asubirwamo ubwo haragira urwego urwo rwose ruragira icyo rutangaza ku cyo bagiye gukora kugira ngo bashyireho ubuyobozi bihitiyemo kandi bagizemo uruhare tukaba tuzabigarukaho mu makuru yacu ataha
ni inkuru ya Reminga Bonziza mu ijwi rya Ndahiro Valent Papi ku bwa BTN TV mu karere ka Kicukiro. Ni mu mwango wo gushyikiriza inganda zitandukanye ibikoresho by'ikoranabuhanga rigezweho binyuze mu mapiganwa. Ni igikorwa cyateguwe n'ikigo cy'igihugu cy'ubushakashatsi n'iterambere mu byerekeye inganda NIRDA ku bufatanye n'umuryango w'Ababirigi ushinzwe ibikorwa by'iterambere muri Afurika INABER. Bamwe mu bafite inganda bashyikirijwe ibi bikoresho bashimira uruhare rwa NIRDA mu iterambere ry'izi nganda, bakavuga ko ibi bigiye kubafasha kwiteza imbere yababo abo bakoresha ndetse n'igihugu muri rusange. Matere yabonekaga ku buryo bukomeye, ku buryo hari n'igihe hashyira gukwezi nta matereyi babonye. Umuntu ategereje uko cyangwa se akajya gutira kugira ngo abashe kujyana umusaruro ku isoko. Kiraro cya kijyambere nacyo ni muri urwo rwego, ni nk'iyi mashini twakibonye ku rwego rw'inkunga n'inguzanyo bya NIRDA. Ikiraro rero cyo kizadufasha nacyo kiza ni ikiraro nk'uko mwabibonye, ni ikiraro giteye imbere nk'ibyo mujya mubona mu mahanga. Ndumva hano muri iki gihugu cy'u Rwanda ni hano kiri gusa kizadufasha. Hariya mwabonye ko ibiryo byijyanamo nta muntu ugiye kubigabura. Ibyo rero bizadufasha kugira ngo inkoko zijye zibonera ibiryo igihe, zinywere n'amazi ku gihe, kandi ibiryo bitarimo umwanda. Ibiryo urabonye ko binyura mu matiyo bikagenda bikajyaho inkoko zirira nta handi hantu binyuze umunsi wose, tukabona umusaruro w'amatireyi 5,000. Ubu rero iyi mashini ikoresha abakozi 7 kandi ku isaha tukabona tireyi 5,000. Ni ukuvuga niba dukoze amasaha 8 dukora tireyi 40,000 ku munsi. Bya kampani Isimbi Famu ndashimira NIRDA na INABER inkunga n'inguzanyo baduhaye, kuko tugiye kuyibyaza umusaruro twiteze imbere, duteze n'igihugu muri rusange tugiteze imbere. Mbere twakoraga mu buryo nakoreshaga mashine manuel, noneho nza kugira amahirwe yo kujya muri open call ya NIRDA muri bariya bantu bose twarimo tubasha gukompeta, mboneka muri 3 babonetse muri clay mu gihugu. Umva muri urbanization turimo turi 7, rero nanjye nagize ayo mahirwe ndatsinda, ni amahirwe akomeye. Ubu rero imashini zamaze kuhagera, ziri kuri site iwanjye, gusa turacyari muri installation, ntabwo twari twarangiza ngo tuzibyaze umusaruro, ariko mu kwezi kumwe ziraba zitangiye gukora. Ni ubushobozi bukomeye rero tugiye kugira, kuko tugiye kongera ubwiza bwa produit twakoraga ndetse n'ubwinshi, kuko amasoko arahari, abubatsi barahari, ariko kugira ngo babone ibikoresho byujuje ubuziranenge kandi birambye biracyari bikeye. Ndabona rero mu bushobozi leta yaduhaye cyane, ko harimo tuzishyuramo 50%, urumva ni inkunga ikomeye kandi tukayishyura nta nyungu iriho. Rero ni iby'agaciro, turabizirikana ku mutima wacu, natwe tuzakora ibishoboka byose kugira ngo izo mashini twabonye tuzibyaze umusaruro, produits ziboneka ari nyinshi ku isoko. Muri izo mashini zacu twakoreshaga zikoreshwa n'ingufu z'abantu, nibura twasohoraga 3,000 ku munsi by'amatafari ku mashini 2 twakoreshaga ubutwari dufite. Muri izo mashini cyashya twabonye ibyo 3,000 twasohoraga ku munsi wose, tuzajya tubisohora ku isaha imwe gusa. Umuyobozi mukuru w'ikigo cy'igihugu cy'ubushakashatsi n'iterambere mu byerekeye inganda NIRDA Sekomo Birame avuga ko bamaze gufasha inganda zisaga 38 kandi iki gikorwa kigikomeje, ahashimangira ko mu mwaka utaha wa 2024 inganda zizafashwa zishobora kwiyongera.
gahunda ya NST1 aho tugeze twavuga ko ntabwo duhagaze nabi kuko turebye muri rusange muri izi mbererekano nyongeragaciro 10 tumaze gufasha dufite inganda zirenze 30 na turi hafi kuri 40 zamaze guhabwa ubufasha rero ubaze izo nganda zose hafi 40 ziri mu mbererekano nyongeragaciro 10 n'ubufasha butari buto leta imaze gutanga mu kijyanye n'amafaranga amaze gushorwamo ararenga hafi 9 billion arakabagaba kuri 10 billion n'amafaranga atari make nk'uko twabivugaga kuko leta itahora ibona amafaranga muri kanya menshi ishora inganda zisaba amafaranga menshi gahunda yashyizwemo muri NIRDA kugira ngo ino open call program izashobore kuba sustainable ikomeze gukora igihe cyose NIRDA izabifasha inganda nuko amafaranga dufasha aba banyenganda bari hano turayagaruza ku nyungu ya 0% ntacyo leta yunguka ku banyenganda bacu agarutse tukongera gufasha abandi banyenganda bari muri rwa ruhererwa nyongeragaciro nk'aba twafashije ku buryo nyuma y'imyaka 5 imyaka 10 umubare w'inganda zizakomeza gufashwa n'iyi gahunda uzagenda wiyongera ku buryo mu gihe cy'imyaka 10-20 hazaba hamaze gufashwa inganda nyinshi cyane. Uhagarariye Inabere mu Rwanda avuga ko gukorana n'ikigo cy'ubushakashatsi n'iterambere mu byerekeye inganda NIRDA bitanga umusaruro mwiza kandi ko bazakomeza gukorana n'iki kigo mu guteza imbere abashoramari. Ni inkuru ya Remi Ngabo Nziza mu ijwi rya Ndahiro Valence Papi ku bwa BTN TV mu mujyi wa Kigali.